ahubwo yabuviriye yabutanze ku bushake twabonye abantu batsinda none se kucyumva ko aza kurwanira kucyumva ko agaruka kurwanya Sadati kandi ari wamushyize kuri uwo mwanya Muvunya cyagiye ava muri reyo yatahavuga komeza ndabaza abantu bari gukomeza bamwishimiye bakomeza kumusapota ariko ntabwo kuki yagiye se ni ikipe ye ni ikipe y'abaturage mu gihe habonetse undi muntu ufite amaraso mashya ufite ibitekerezo ufite imishinga kumuha umwanya ni icyaha gushima kuba Florentino Perez akiri muri Real Madrid n'umwibazaho ugibaza ngo manda yizarangira ryari ntukeneye kumenya Florentino Perez banza wumve Florentino Perez realite za Real n'ubushobozi bwe n'uburyo ikora biratandukanye wowe banza rero uretse akafata ikipe agakomeza ibikombe nakubajije retired sorry kuva ku gihe cya Rwagacondo ntabwo muri Reyo havagaho umuntu akajyaho undi ariko iyo foromere tuyivuze igihe kinini Karenzi muri RGB zikagera muri minisiteri ariko se ni ngombwa ngo umuntu uzanye n'ikintu kibe cyarabaye cyangwa nta ikintu kivuka kuko nyine kigomba kuvuga niba Sadate aranshinja ko nahagaritse ngo iterambere rya Reyo ko yakomeje gukorana na Jean Fidel iyo mishinga ye nahagaritse ko avuga ko aryo wamukuye ku buyobozi bwa Reyo kuki atayihaye Jean Fidel ngo akomerezeho ko barimo bubaka ni gihe ahubwo Jean Fidel ko ajyanye umushinga none se kare Jean Fidel ngajyanye umushinga wa miliyoni 200 buri mwaka ku ikipe umushinga wa 200 urashaka gusetsa Karenza ya masaha uretse uzazana umuntu hano bisobanura urashaka kumusetsa umuntu hano umeze gute muri uwo mushinga wo gukora ikizi ase uyu watapanda ko baragurangije ubundi yambara hari umushinga wanyawo kwinjiza amafaranga muri Reyo njyewe si ariko byo mbwira Sadati gusaba imbabazi nta kindi ntabwo ari uko yayoboye nabi kuyobora nabi barudatsimburwa byaranze ba munyabagisha byaranze ariko umucuti wawe Theo wihuye nawe ntabwo byanze cyane yayoboye Sadati yayoboye muri covid ibihe bigoye kuyobora ikipe muri covid gerikimba muri kwisada yerega buriya ari nko igihe Budara yaravuyeho Theo ntabwo yigeze yifuza kuyobora ariko kare twemeranya ko usibye yari vice perezida kuyobora bikagenda neza Karenzi yaguma nubwo ndi kukubwira ngo uyu yakomeje kwigumira mu gihe nta kibazo gihari ariko reje Karenzi gacinya ahagumye bagatsinda derby banze nyumve Karenzi ari cyozo nshaka kubaza banze nyumve ntabwo na rimwe umuco wo kurwanira ubuyobozi kugeraho ikipe ijyanywe muri presidence muri RGB muri Minisiteri ya Siporo wigeze uba muri Reyo bashatse kugira ibyo batumvikanaho uruhande rumwe rwanze gushyira kuvaho byagenze bite Gacinya yakweho ku ngufu abarezi ubwabo Gacinya yabuze izo ngufu zo guhangana kugeza ntabwo yigeze avuga ngo kubera ko Gacinya yanga kandi ntabwo yakoraga mu biganiro none se reka uyu munsi wagera kumva ngo ngaramba vuze iki ko Gacinya vuze iki ngo abasaza bavuze iki baramurwanije Reji abantu banyumve neza n'ikindi gihe n'uyu munsi uzaza hari n'umushinga bari bazanye w'ibikikwe nabo bawucamo umurongo w'imyenda ibyo nta kibazo ariko se ikipe itari nta amatika atabaye muri abantu no muri APR ikipe batazi naho amafaranga yitunga ava harimo amatiku ni ukuvuga ngo mu mupira ntano asigaye nifite abamambure batanu harimo ibice se ni ukuvuga ngo mu mupira abantu batanibeshya ko niyo hava umwe muri abo basaza akaza kuyobora Reyo ngo ibibazo birakemutse ngo amahoro arataje hazagumamo hari ikintu utemera Karenzi kimwe na rimwe ibyo bice no guhangana nabyo bikomeza ikipe iyo biri positive sibyo ariko ikibazo kibaho bashyize hamwe ni ibyo byuko ntemera uyu munsi ngewe ni nacyo nesistaho icyo ntemera ni inzego bisaba ko ziza kugira ngo zikuzanire n'umuyobozi no mushwane hagati yanyu mugire ibyo mutumvikanaho bigamije gutsinda no guhatanira igikombe hanyuma uwutowe agatsinda ayobore haba hari abamwemera haba hatari abamwemera bamufashe abatamwemera bamupresinge Karenzi kuva nk'umwaka w'2000 uburyo football yacu yubatsemo 95% abantu abayobozi bagiye baba muri Reyo Eida bayibayemo nabo bayikuramo inyungu cyangwa 6 mu bundi buryo zibabyarira inyungu muri business zabo icyo kintu ushaka kucyemera niyo narasiyo ihari y'umupira ya hano reka ndangize ni segonda rimwe niyo mpamvu byageze kuri Sadate
Sadat ayobora Rayon Sport mu gihe cya Covid nabo babizi neza ko ibyo yinvestinzemo atarabibona nawe ni umuntu ameze nkabo igihe yashatse kugaruriza baramubyimbanye nawe yirwanaho nk'umugabo nabo ni same things nta muntu wo muri Rayon Sport ayikuza bwa ngo uyu munsi ngo ndayihango nta kintu nzagaruzamo n'aba bahari niyo mpamvu bamuvunye ubona bidashoboka ko umuvunyi uyu munsi nta denire yimufitiye none se Sadat we ntibufite nese muvunye nta buryo yagarujemo nyine ndakubaza yavuyeho ntabyo yashoye muri Rayon itaramusize wese ntabyo yayungutsemo we ntacyo yayungutsemo ariko karenze ko wibagize yari umupira hano ibi niyo byari bihari se kuki yibwirije akavaho naho mukuru ntabwo yibwirije nuko hari we yatekereza Sadat kazamukoreramo ibitekerezo afite akabimushyiramo none se arabireka kumukoreramo kugira ngo yunguke iki nenga muvunyi kuba yararekuye rero kirya gihe yaravuye mu matsinda baratwaye shampiyona nta kibazo cyari gihari nta muntu ari umubwira ngo vaho nanjye ngiye icyo kintu ubwo ejo bundi njya kubareba hariya kwirebera kiri mu bintu bahoze bamubaza bamutera uraremereye baramubaza ariko se muvunyi wajyaga ubundi Sadat wamuzanye ute byagenze byari byakunaniye arababwira atari ko icyiza nabitse amafoto yanyu ndayafite sibyo mumutora sibyo duhagarika imodoka hariya muri rompuwe hariya ya convention sibyo twambaye MK card twese urumva amafoto yanyu mwese uko muri aha arahari ndayafite sibyo ati ibyo bintu ni ibintu byagaragaraga biri mu nyungu z'ikipe twese niko twabibonaga niba umuntu akubwiye ngo $60 zizinjira tugahagarika convention center hariya tugakorera inama tugura amakarita sibyo twambaye imyenda tubona ikipe yacu igiye guhindura ubuzima sibyo ibyo bintu ntawe utarabishyigikiye niba byaragenze nabi nyuma ntago mukwiye kugaruka ngo ni amakosa ya muvunyi ubwo ni amakosa ya Rayon Sport yose of course zitukwamo nkuru nawe ntabihakana icyo ni kimwe sibyo ariko ni nayo mpamvu nyuma yicaje nawe azabanza asaba izo mbabazi zera kuri Sadat ndumva zagahereye kwa Mumitse ikipe kandi imeze neza none se ni izihe mbabazi none se iyo Sadat bigenda neza imishinga ikagenda neza we bari kumusaba imbabazi bitagenze neza iyo bitagenze neza urenga kandi na Karenzi bakihuzaho mu myumvire hano ni ikintu cyuko hashobora kuza umuntu batemera abo bagabo ntibamushyigikire ngiye ku position yanjye ni imwe numva umuntu wese waza kuyobora Rayon tuticaye mu nzira byanjye tutavuze ngo yagomba kumushyigikira numva kwiye gushyigikira ubundi ubwo nibwo buriye uracinya akazana amayeri y'amanota 3 gutya bari gucoordinating ibazize ingufu impamvu ikonvenka umutima wanjye ko iyo baza kwikuraho imibanire mibi bafitanye na Retired bakamushyigikira bakamubwira ati Retire urashaka iki gutwara igikombe batamuryarya kuko bagiye bamuryarya yabahamagara bakanga akabona nk'umwatanze nk'ibihumbi 500 kandi yasanzwe atanga amafaranga mazima nka $8,000,000 akayemera ntibayatanga iyo baza kumushyigikira hari igikombe cya shampiyona yari gutwara basizwemo na Gorira unyumva nabi amanota 3 bayoboye gacinya yazanye anyumva nabi Regis gute impamvu unyumva nabi uvuga ko mu myumvire yanjye mvuga ko uwo bakwiye kwibonamo badakwiye kugira ariko hari realite wirengagiza icyo nicyo n'ubu mvuga ngo bazajye hariya mu matora sibyo umureyo yiyamamaze hashaka kuza surprise akagutungura bagutungura yakoze lobby Reje abana uwazanwe n'uwaje akiyamamaza baba bamubona baraziranye barayo ntibakubeshye baraziranye ariko ibyo bintu ko muziranye nicyo kibazo Karenzi ni iyo pfundo ry'ikibazo none se kuki mudashaka abantu bamenye ari umuryango abantu bikora mu abareyo ni benshi ntago umureyo wese wamumenya bari benshi batamenyana bafite amafani club babarizwamo uvuga ko ikishe Rayon Sport n'abantu mafani club barimo ubu APR ubu Kiyovu yoboye umuntu ufana Kiyovu ubu APR yoboye umuntu ufana hari abantu batazwi cyane kandi bayikunda ubwo niba mu ikipe
ntibaba muri fan club, ntibareba match, ntibagera ku myitozo, ntibagera namwe hari ikintu mu byiyumviro byumva ko abantu batari muri sako y'abari abagabo nta wayobora umuntu utazi iby'umupira sibyo kare niyo yaba yikunda umuntu wese ukumva sibyo umuntu utari muri iriya sako y'abamuvunyi y'abagacinya y'abantu ntashobora ni sako niyamamaza abareba bakabona rega nawe yaje muri sako yivuyemo aho aha nta kibazo ariko icyo ndigiye nkubwira nishyigikiye ni kimwe ntabwo uzigera unyumvisha ko umuntu akwiye kuza muri sale yiyamamaza abantu babambuye telefone abantu bamubonye bwa mbere ngo uvuge ngo ni umureyo gutese ubuse gute ni umureyo reka nkubaze uyu mugabo ufite amafaranga ari muri Kiyovu twirirwa tuvuga Juvenal mu Kiyovu Mugomba abayovu bangahe bari bamuzi bangahe nyine bangahe ngize kuri Karenzi bangahe no Karenzi Juvenal finali y'igikombe cy'amahoro Juvenal yatanga primary Burayi ariko si Karenzi none se bande bari kugenda bakamujya inyuma ninde wari umuzi muri sale yatanga primary okay ninde wari kumumenya ninde wari kumumenya ngaze muri sale ngo abayovu ndakubwiza ukuri yaza kiyamaza na Hemede ari kumutsinda Hemede ari kumutsinda mu kibuye tumugomba ntago umuntu ukwiriye kuyobora Rayon Sport agomba kuba yarasangiye ikawa n'abari abasaza ari abantu babanye muri sako imwe muri business zimwe Rayon Sport ni ikipe y'abareyo bose umuntu wese ufite ubushobozi bw'amafaranga n'ibitekerezo yagakwiye kubaza akaba yayiyobora yes burya n'umuntu ashobora kuza hano umuntu wanga 6 mbura ntabwo retired yanze gutwara igikombe ngo abantu bamuterure naramubonye atisha kote ihuye atsinze APR ku gikombe ni cy'amahoro ayitere kimwe ikote sinzi ahantu yarijugunye ubona nyine yahiye ngo nta muntu utifuza no kuri 6 Reje wowe ikintu mwirengagiza ni kimwe ikintu mwirengagiza ni kimwe gushyigikira umuntu no gutanga gufasha umuntu kumuba hafi ni appreciation ituruka ku buryo mubanye n'uburyo mwakoranye uburyo yitwayemo umuntu none se abantu baribagirwa ko Muvunyi ari we wishyuye amafaranga ya Minayete ntabwo ari we wishyuye amafaranga ya Minayete none se ninde wayoboraga ndakubwira ko ubu Merited abuze amafaranga yishyuye ndakuvuga ko byaturutse ku myitwarire ya retired niwe watumye basubira inyuma aho nemera mbona Karenzi nganwa ko umuntu waza ashobora niyo yaba atazwi niyo yaba yazanwe ariko we ibyo kuba atazwi simbishyigikiye ariko se umuntu utazwi Reje umuntu utazwi ariko umuntu wese waza umuntu utazwi uretse Reje umuntu utazwi wewe umbwira ngo umuntu ntago tumuzi ubwirwa n'iki kimugenza kuki yaba atari n'umwana y'ahandi kuki se yaba atari muzima kuki yaba atari muzima nka Juvenal waje muri Kiyovu agatungurana akaza akabuho icyo ntashyigikira kuri abo basaza nuko rero haba amatora n'urugero sibyo uyu munsi nituvuga ngo hari uruhande rwa Sadat hari n'uruhande rwabo sibyo tuvuge ku ruhande rwa Sadat ni nkande twafata urugero kadufate wenda Furaha sibyo akiyamamaza agatsinda amatora agatsinda wenda uwo bazanye ku ruhande rwabo niba ari Tadeyo cyangwa niba ari Muvunyi cyangwa undi bagahita bavuga ngo oya kuko atari twe twamuzanye ntabwo turi bumushyigikire aho sinabemerera sibyo ariko uyu munsi kuba ngo bazane ari izanye Fura RGB gute se mushaka umuntu uzanwa nazanwe na Reyo kucezanwa arazanwa kuko RGB razana Reyo kubera bananiye kumwirandi hari kuki se byabananiye bafashe amatora abe mu mucyo ntihagire imvugo mbi ntihagire imirwano ntihagire iki ubutsinda mu majwi ayoborereyo bazarebe ko batamushyigikira abandi icyo ni kimwe je nemera ko umuntu uzaza icyo nemera ngo na Karenzi ni kimwe uzaza je ntitaye ngo yavuye ahayanyuza hageze gute abantu bazamube hafi kugira ngo niba na ngombwa ko ashatse nko kugira ikibi yakorera ikipe biramutse ari bibaye usibye ko ntawe ubyiteze babe banamurwanya bari ntibarwanya iki kintu utari hafi ntabwo umuntu amubwira ngo dutange prime azange abakinyi babure prime ngo mumenye ko umuntu ari gushaka guteza imbere ikipe numva rero waza wese agashyigikirwa n'impande zombi cyangwa se n'abantu bose baza bafite ubushobozi nawe kandi akagira karite yo kubegera nicyo numva cy'abakinyi intambwe ya mbere izaterwa nabo mpamvu kugenda kwa Jean Fidèle baravuga bati atari uwacu ntabwo bikunda atari uwacu vuba niyo mpamvu Jean Fidèle muri poroshe ikosa rimwe ryo gusuzugura aba bantu kandi mu ruhame mu mvugo mu imbere y'abatangazamakuru ni iki
niyo yicecekera niyo yicecekera tukareba ahubwo ukaba bamaze se bano bantu bagiye agaceceka abagaragara mu yindi shusho ariko ari shuwa y'abareyo sibyo baramushyigikiye abareyo nta shuwa bazigera barayifite ubu nta matora Karenzi n'Umusore bazigera bagira ati Murenzi ntibamushyigikiye. Murenzi se ntiyari umukozi wa leta ntiyari meya w'akarere ariko Murenzi bari bamuzi nk'umureyo ntabwo bamushidikanyagaho. abareyo baraziranye mwibabeshye ntabwo baziranye abareyo baraziranye ni wowe utabazi hari abareyo benshi badukurikiye abareyo baraziranye tuvugareyo kuki YouTube yuzura aba n'abantu muri za office bari abantu bakaza n'abandi urabazi kubera abantu ntabwo bose baziranye hari n'abiyandika amazina atazwi kandi nawe kumuzarebe n'abandi bakaba ari abantu reka numva iby'ikipe yanjye ariko se nakubwiye ngo Muvunyi yiyamamaza ntiyiyamamajanyije na yitwa nde wa mugabo inde yitwa nde wa mucuruzi biyamamajanyije batondaga ku murongo sibyo abantu bakakujya inyuma sibyo niko byagenze no ku bandi ntibajye hariya uwo muntu utazwi ntashobora kuza atazwi haje umuntu Muvunyi atazi wenda na Karenzi atazi na Sadata atazi Reji na Sadati nanjye ntazi n'undi atazi ariko hakaza umuntu akaza avuga ati ngewe nje mureke dukore nk'abareyo mfite ibitekerezo dushyira hamwe twese mfite ubushobozi bwo kuzagerageza guhuza impande akanabegera kuko akanabubaha atari asanzwe azwi bagatwara igikombe bakubaka Rayon Sports ihamye bitwaye ikibyo kuki batamushyigikira kuki batamushyigikira niyo baba batamuzi ariko akabereka ko yashaka gukorana na Reji Rika na Sadati nta sezo yamaze ari active muri Rayon sibyo ni sezo itarenga imwe ya sezo batwayemo igikombe sibyo ni imwe gusa yaje kubera ko we yari afite gahunda ze afite imishinga ashaka kugira gute kuyobora Rayon Sports araza mu by'ukuri yari umufana nk'uko Saidi yabivuze abafana barebe bose ni wabamenya hari abagera kuri stade gake hari abagaragara mu bikorwa gake cyane sibyo ariko wenda bayikunda ariko Sadati kugira ngo ayobore byibuze yaraje sezimwe aba active abantu baramubona baramumenya ni naho kumwizera byavuye bamuha ikipe uwo muntu rero mwumuvuga ubwo bitewe na strategy azakoresha sibyo abareyo bakamenya ubushobozi bwe. Juvenal ni bari bamuzi ari benshi ariko Juvenal yaraje abaguze bisi abamanuye abakina abakubisa n'abataramwemeraga baramwemera uwo muntu naze niba afite gahunda ubu ni hari match za derby avuga atari ko ngewe Muranzi ubundi nk'umureyo iyi match ya APR ibyo nibyo birero ibyo bikuzana n'ikintu kugira ngo strategy ariko ntago Juvenal nubwo yakoze ibyo yagarukiye aho yakomeje afasha ikipe yarahataniye igikombe barahatana barabibona n'uyu munsi bari mu ngaruka zo kumubura ni ukuvuga ngo uwe icyo ndimo mvuga uburyo bwose azakoresha kuko ntibazamutora batamuzi uburyo azivuga uburyo